Mwongeye kwirirwa nshuti bakunzi ba Rwanda Driving TV, aka ni ka kanya tuba tuje gukosora ikizamini kiba cyakozwe muri provisoire, nkwibutsa ko niba uri mushya wabanza ugakora subscribe kugira tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Twihuta rero n'ikibazo cya mbere cyagiraga giti: iyo kuyobya umuhanda ari ngombwa bigaragazwa kuva aho uhera no ku burebure bwawo n'icyapa gifite ubuso bw'amabara akurikira. Iki cyapa uzakibona cyane nk'ahantu bagiye gukora umuhanda, niho bakunze kuyobya umuhanda, bagitera hafi y'ahantu nyine umuhanda uri gukorwa, uzakibona cyane, babyita deviation mu ndimi z'amahanga. A, ubururu; B, umweru; C, umutuku; D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri andika ku gapapuro kigizwe n'ubuso bw'ibara ry'ubururu. Igisubizo cy'ukuri ni A. Twihuta n'ikibazo cya kabiri kiragira kiti: iyandikwa ry'ibinyabiziga by'abantu bikorera, ibya za ambasade cyangwa imiryango ifite ubusonerwe nk'ubwa ambasade, no ku bakozi b'izo za ambasade, iyo miryango risaba ibiro by'imisoro. Ese iyo ikinyabiziga ari gishya riherekezwa n'ikihe cyemezo? Kugira rero habeho iyandikwa ry'ibyo binyabiziga by'abo bose twavuze, riherekezwa n'ikihe cyemezo? A, icyemezo gitangwa na polisi y'igihugu; B, icyemezo cy'uwagikoze cyangwa gicuze; C, icyemezo cya ambasade; D, ibisubizo byose nibyo. Ahangaha igisubizo cy'ukuri rero ni B, icyemezo cy'uwagikoze cyangwa uwagicuze, riherekezwa n'icyemezo cy'uwagikoze cyangwa uwagicuze. Andika ku gapapuro igisubizo cy'ukuri ni B. Twihuta n'ikibazo cya gatatu kiragira kiti: ibinyabiziga by'ubutegetsi n'iby'ibigo byigenga kimwe n'iby'ibinyabiziga by'ingabo z'igihugu bihabwa inomero n'ubutegetsi bubigenga. Ibiranga ibyo binyabiziga kimwe n'ibimenyetso byahawe bimenyeshwa aba bakurikira: A, ibiro by'imisoro; B, minisiteri ubishinzwe; C, polisi y'igihugu; D, ibisubizo byose ni ukuri. Ahangaha igisubizo cy'ukuri rero ni A, ibiro by'imisoro. Ibiro by'imisoro ni rwo rwego rushinzwe kwandika no kugenzura imibare y'ibinyabiziga ndetse no gusoresha ibinyabiziga byose. Twihuta n'ikibazo cya kane kiragira kiti: iyo ikinyabiziga kitagikora cyangwa cyoherejwe mu mahanga burundu, ibyapa ndanga bigomba gukurwaho bikoherezwa mu biro bishinzwe ibyo byapa. Biherekezwa n'ibi bikurikira: A, ikarita ndanga; B, inyandiko isobanura impamvu byoherejwe; C, icyemezo cy'urwego rwa polisi ishinzwe umutekano mu muhanda; D, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B, inyandiko isobanura impamvu byoherejwe. Twihuta n'ikibazo cya gatanu kiragira kiti: ibyapa by'ibigenzwa mu muhanda bikozwe mu ibati n'inyuguti ya R na L ziri hejuru y'imibare ine kuva kuri 00001 kugeza kuri 999 ku binyabiziga bikurikira: A, ibinyabiziga bya ambasade; B, ibinyabiziga bikoreshwa na konsula; C, remoroki n'amakuzungu; D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha igisubizo cy'ukuri ni C, remoroki n'amakuzungu. Ikibazo cya gatandatu kiragira kiti: ku binyabiziga byavanywe mu mahanga n'abacuruzi babyo, ku biranga bishyirwa imbere hagaragara inyuguti za M na R zikurikiwe n'inyuguti kuva kuri A kugeza kuri Z. Ese inyuguti ya M isobanura iki?
Ese inyuguti ya M isobanura iki? A. Isobanura uko byagiye bikurikirana kugeza mu gihugu. B. Bisobanura ko bicuruzwa. C. Bisobanura urwego birimo. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha ngaha rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B. Bisobanura ko bicuruzwa. Iyo nyuguti ya M isobanura ko ibyo binyabiziga bicuruzwa. Twihuta ku kibazo cya karindwi kiragira kiti ku byerekeye ibiranga by'ibinyabiziga inyuguti ya I na T zikurikiwe n'imibare kuva kuri 0001 kugeza kuri 999 biranga ibihe binyabiziga? A. Ibinyabiziga bikoreshwa na za konsula. B. Ibinyabiziga by'imishinga. C. Ibinyabiziga biva mu mahanga by'agateganyo. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha ngaha handika ku gapapuro igisubizo cy'ukuri ni C. Ibinyabiziga biva mu mahanga by'agateganyo. Nibyo biba biriho inyuguti ya IT kuva kuri 0001 kugeza kuri 999. Ku bijyanye n'iyandikwa ry'ibinyabiziga risabwa ibiro by'umusoro, ikinyabiziga gishya, icyemezo cy'uwagikoze cyangwa gicuze cyemeza ko ikinyabiziga cyatanzwe ari gishya. Mu byo cyerekana hagomba kuba ibi bikurikira: A. Ingeri y'ikinyabiziga. B. Ingufu za moteri. C. Umubare ntarengwa w'abagenzi. D. Byose ni ibisubizo by'ukuri. Aha ngaha rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D. Byose ni ibisubizo by'ukuri. Twihuse n'ikibazo cya 9 kiragira kiti ubwikorezi ntarengwa ku binyabiziga bikururana ni. Nkwibutsa ko ibinyabiziga bikururana ari handi usanga ikinyabiziga cy'imbere gikurura icy'inyuma, usanga gikurura romoroki cyangwa makuzungu. Rero ubwikorezi ntarengwa kuri ibi binyabiziga ni ubuhe? A. Toni 30. B. Toni 15. C. Toni 25. D. Toni 20. Aha ngaha igisubizo cy'ukuri nta kindi, andika ku gapapuro ni toni 20. Igisubizo cy'ukuri ni D. Twihuta ku kibazo cya 10 kiragira kiti umuyobozi w'ikinyabiziga akurikiye ibinyabiziga bibiri yifuza kubinyuraho, ni iki yashingiraho mbere yo kubanyuraho? Ese uri nk'umuyobozi, imbere yawe hari ibinyabiziga bibiri ushaka kubinyuraho, ni iki washingiraho? A. Ugomba kuzinyuraho zombi. B. Si byiza ko yazinyuraho atabasha kureba neza imbere ye. C. Ibyapa by'aho ageze ntibimwemerera kunyuranaho. D. Imbere hari inzira y'abanyamaguru. Aha ngaha rero igisubizo nta kindi ni B. Si byiza ko yazinyuraho atabasha kureba neza imbere ye. Nk'uko bisanzwe rero kunyuranaho uba ugomba kureba neza imbere, ukanyura ahantu wizeye ko nta nkomyi uri buteze, bitari buteze impanuka. Igisubizo rero ni B. Andika ku gapapuro si byiza ko yazinyuraho atabasha kureba neza imbere ye. Twihuta n'ikibazo cya 11 kiragira kiti ni iyihe feri ituma imodoka igenda buhoro kandi igahagarara ku buryo bwizewe bubangutse kandi nyabwo, nuko imodoka yaba yikoreye kose, yaba igeze ahacuramye cyangwa ahaterera? A. Feri y'urugendo. B. Feri yo gutabara. C. Feri yo guhagarara umwanya munini. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Andika ku gapapuro igisubizo cy'ukuri rero ni A. Feri y'urugendo. Ikibazo cya 12 kiragira kiti ubugari bw'imizigo yikorewe n'amagare na velomoteri kimwe na romoroki zikuruwe n'ibyo binyabiziga ntibushobora kurenza ibipimo bikurikira: A.
santimetero 75, b santimetero 70, c santimetero 85, d nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha igisubizo cy'ukuri nta kindi ni a santimetero 75. Twihuta n'ikibazo cya 13 kiragira kiti ni icyo umuyobozi w'ikinyabiziga akwiriye kumenya mu gihe akurikiye umuyobozi w'ikinyamitende ibiri kandi imodoka y'umweru iri gusubira inyuma ijya mu muhanda. Ese uri nk'umuyobozi w'ikinyabiziga ni icyo ukwiye kumenya? Nk'uko ubibona rero ku iyi foto yacu, iriya modoka y'umweru iri gusubira inyuma kandi ukurikiranye na kiriya kinyamitende. Ese ni icyo ukwiye kumenya nk'umuyobozi? a umuyobozi w'ikinyabiziga gisubira inyuma azahagarara nabona umuyobozi w'ikinyamitende ibiri. b umuyobozi w'ikinyamitende ibiri ashobora gusaba umuyobozi w'ikinyabiziga gusubira inyuma guhagarara. c amatara yo guhagarara ashobora kuzima ikinyabiziga gikomeza gusubira inyuma. d umuyobozi w'ikinyamitende ashobora guhagarara bitunguranye. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri nta kindi, andika ku gapapuro ni d umuyobozi w'ikinyamitende ashobora guhagarara bitunguranye. Nkawe nk'umuyobozi ukurikiranye n'iki kinyamitende ugomba kumenya ko umuyobozi w'ikinyamitende ashobora guhagarara bitunguranye, nawe ukagabanya umuvuduko ku buryo ushobora nawe guhagarara. Twihuta ku kibazo cya 14 kiragira kiti gutwara ikinyabiziga wasinze. Ahangaha gutwara ikinyabiziga wanyweye ku bisindisha, ibintu bisembuye. a biremewe ku binyabiziga by'abikorera ku giti cyabo. b biremewe nijoro. c birabujijwe ku binyabiziga byose bifite moteri. d ibisubizo byose nibyo. Andika ku gapapuro igisubizo nta kindi ni c birabujijwe ku binyabiziga byose bifite moteri. Bavuze ibinyabiziga byose bifite moteri, ubwo ushyiramo amapikipiki n'amamodoka. Twihuta ku kibazo cya 15 kiragira kiti umuyobozi w'ikinyabiziga ashobora kunyuranaho aha hakurikira: a ahamanuka. b igihe umuhanda ari mugari. c igihe umuyobozi w'ikinyabiziga kiri imbere ye amweretse ikimenyetso kimwemerera kunyuranaho. d nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha igisubizo cy'ukuri nta kindi ni c igihe umuyobozi w'ikinyabiziga kiri imbere ye amweretse ikimenyetso kimwemerera kunyuranaho. Icyo kimenyetso nta kindi ni igihe acanye akaranga icyerekezo cy'iburyo kamwereka ko imbere nta kibazo yamunyuraho. Ikibazo cya 16 kiragira kiti mu muhanda ufite uruhererekane rw'amakoni, feri y'urugendo ikoreshwa ryari? Ese feri y'urugendo ikoreshwa ryari mu muhanda ufite uruhererekane rw'amakoni? a mbere ya buri koni. b muri buri koni. c nyuma ya buri koni. d nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Andika ku gapapuro rero igisubizo cy'ukuri ni a mbere ya buri koni. Twihuta n'ikibazo cya 17 kiragira kiti mbere yo kunyura ku muyobozi w'ikinyabiziga cy'imitende ibiri ngomba gucana akaranga cyerekezo cy'ibumoso. Ese nk'umuyobozi ugiye kunyura ku kinyabiziga cy'imitende ibiri ugomba gucana akaranga cyerekezo cy'ibumoso cyangwa ikinyoteri cy'ibumoso? a yego buri gihe. b yego igihe hari ikinyabiziga kinkurikiye. c yego iyo nkurikiwe n'ibindi binyabiziga by'imitende ibiri. d oya nta na rimwe kunyura ku kinyabiziga cy'imitende ibiri. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri nta kindi, andika ku gapapuro ni a yego buri gihe. Buri gihe cyose ugiye kunyura ku kinyamitende ibiri uba ugomba gucana akaranga cyerekezo cy'ibumoso.
Twihuta n'ikibazo cya 18 kiragira kiti ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gukora mu gihe abonye icyapa kiburira cya mpande eshatu gitukura mu muhanda? Ese wakora iki? A. Hagarara utegereze amabwiriza. B. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko ateganya icyago imbere ye. C. Kwatsa amatara maremare kugira ngo utambuke wihuta mu buryo bushoboka bwose. D. Kuvuza ihoni ukanyuraho witonze. Ahangaha igisubizo cy'ukuri nta kindi rero ni B. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko ateganya icyago imbere yiwe. Ikibazo cya 19 kiragira kiti igice cy'inzira nyabagendwa kigarukira ku mirongo ibiri yera icagaguye ibangikanye kandi gifite ubugari budahagije kugira ngo imodoka zitambuke neza, kiba ari A. Inzira y'abanyamaguru. B. Agahanda k'amagare. C. A na B byose ni ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri nta kindi rero ni B. Agahanda k'amagare. Twihuta n'ikibazo cya nyuma kiragira kiti nizere ko nawe wafashe agapapuro uri kugenda wipima urwego rwawe. Iyo kuva bwije kugeza bukeye cyangwa bitewe n'uko ibihe bimeze nk'igihe cy'ibihu cyangwa cy'imvura nyinshi bitagishoboka kubona neza muri metero 200, udutsiko twose tw'abanyamaguru nk'imperekerane cyangwa udutsiko tw'abanyeshuri bari ku murongo bayobowe n'umwarimu iyo bagenda mu muhanda ku isonga hakaba hari abantu barenze umwe bagomba kugaragazwa ku buryo bukurikira. A. Imbere ni itara ry'umuhondo ritwariwe ibumoso. B. Inyuma ni itara ry'umuhondo ritwariwe ibumoso n'umuntu uri ku murongo w'inyuma hafi y'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha igisubizo cy'ukuri rero ni B. Inyuma ni itara ry'umuhondo ritwariwe ibumoso n'umuntu uri ku murongo w'inyuma hafi y'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri.